najyaga kumva umva wenda urumva nijaje wenda nagiye nko ku murimo w'Imana turi kuririmba twafashijwe kumva nanjye rwose nakoze umurimo w'Imana ndi kuririmba nezerewe cyane ndi kumva naguruka n'imbaraga zaje najya kuba mu mihota njye nigeze kwifuza kubwirwa ngo komera ndaribura nigeze kwifuza kubwirwa ngo humura ndaribura aho hose iki cyose ni igikomere kuko nawe uwenda ugifite ariko ndashaka kubwira ngo nta kindi cyaguhumuriza umutima wawe usibye ijambo ry'Imana, nta kindi cyaguhumuriza umutima wawe usibye Kristo wabambwe ku musaraba. Hari umuririmbyi wajyaga akunda kumfasha cyane, aho nagiraga nkumva birandenze birandenze, umubiri uri kurya uri kurya, noneho n'umutima wa mutima nawo ukarya, noneho nabyabyuririza wenda numvise wenda binguye mu matwi kanaka, ariko si ubundi koko buriya barwaye ni imitwe y'indata, noneho umva umuririmbyi akampumuriza akambwira ati humura humura ndahagurutse ngo nkurwanirire komeza n'amasigoro guta ureba uburyo nabambwe urahakura imbaraga nyinshi zigufasha kunesha. Nicara hariya nigunze reka nsodoke ntahe sibyo ko wenda njyewe byageze igihe nasodoka ntabwo nageraga kure niba bwa bwoba buje cyangwa wa muriro watangiye kwaka nageraga nka hariya mbona ngo inka zingahe bagasanga naguye mu nzira. Haleluya. Oh, nari ndwaye rero n'iki kirenge Imana ikagikimbwiraho ikakimbwiraho cyabazwe inshuro esheshatu. Oh, koko uko yakambwiye nagikiriye mu rusengero nibuka hari ku itariki 13 13 oya kabembe 12 twari twaraye mu rusengero urumva 13 hari kwa gatandatu oya. Bakunzi ba Give Hope TV turabasoje nk'ibisanzwe, amahoro y'Imana abane namwe, abatameze neza tubifurije kumera neza, ariko tunababwira yuko niba ubasha no kutureba uri umukandida w'amahirwe. N'ikaze rero kuri Give Hope, dusohoje abari mu Rwanda batwumva, abandi bari hanze bumvire nituvuga, mwese tubahaye ikaze. Nibimi nk'ibisanzwe uyu munsi dufite umutumirwa, umubyeyi mwiza muri kubona imbere ya kamera za Give Hope TV, reka tumuhe ikaze atwibwire anadusengere tubone gutangira. Ni karibu mami. Oh, haleluya. Mana data ndagushimiye ndaguhimbaje, mushimiye kugira neza kwawe, mushimiye urukundo rwawe rutarondoka watanze Yesu umwana wawe w'ikinege kugira ngo aze adupfire ku musaraba maze ntihagire n'umwe wese warimbuka, kugira ngo uzamwizera wese azahabwa ubugingo buhoraho. Turagushimira imbabazi nyinshi watugiriye mwami wanjye, ntabwo twari abo kugirirwa neza, ariko kuko uri umubyeyi wacu waturemye mu ishusho yawe, ntabwo wemeye ko ishusho yawe yarimbuka cyangwa ngo ipfapfane. Warakoze waduhaye Yesu mwami, icyubahiro ni icyawe nyakubahwa Imana. Twemere rero nyaguhora ku ngoma Imana, kuko imbabazi zawe zihoraho iteka zituma tudashiraho. Wongere utugarure imbere y'ubwiza bwawe nyaguhora ku ngoma Imana, wirengagiza gukiranirwa kwacu kose, wirengagiza ubupfapfa bwacu nk'abana b'abantu, kuko mwami Imana yacu waturemeye imirimo myiza yo gukiranuka muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Natwe twaje rero kugira ngo tubashe gusohoza icyo waturemeye, tubwiriza abantu kugira neza kwawe, tubwiriza abantu imbabazi zawe n'urukundo rwawe. Ntabari twahubwa izina ryawe nirihabwa icyubahiro. Udukoresha iby'ubutwari mwami Imana yacu, icyo waturemeye gisohore muri twe, kandi unyemerere data Mwuka Wera yobora ganze. Ntabari twe ahubwo mwami Imana yacu, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Senge abagiye gukurikira kino kiganiro data
da kwinginze umukaba wawe wera asobanurira icyo ushaka kubabwira mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo nyaguhora ku ngoma Imana ubwami bwawe bwamamare ku isi yose. Urakoze kumvise gusenga kwanjye nsenze nyizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu umukiza. Amen. Alleluia. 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 Cyangwa mama curinganje. Ah mama Tanya niko tumenyereye umubyeyi ufashwa cyane unezerwa imirimo y'Imana tuguhaye ikaze by'umwihariko reka mbivuge ngewe ndagukunda nkunda gufashwa n'uburyo ufashwa buryo abantu benshi ntabwo dufashwa kimwe hari n'ureba umuntu yafashijwe nawe kumva arafashijwe. Amen. Hanyuma ni karibu ujye kutuganira urugendo rw'ubuzima njya nkunda kuvuga ngo buri wese agira hashize akagira hariho uyu munsi akagira n'ahazaza. Ahazaza hagenwa n'Imana ntabwo twe tuhamenya ariko mama Tanya agiye kuduha ubuhamya ashingiye ku kuba Imana yaramuhamagaye cyaramugiriye ubuntu akongera kugira icyizere. Hope nicyo kintu tuvugaho cyonyine udafite icyizere turakimuha ariko ntabwo twamuzana hano. Kuko ntacyo abafite cyo guha abandi ahubwo ufite icyizere niwe tuhamagara kugira ngo cyase natwe tukamusanga atume hari imitima yongera kubohorwa atume hari imitima yongera kugira icyizere cy'ubuzima cyane no kumenya Kristo. Ni karibu tuguhaye ikaze. Yego. Oh haleluya. Amen. Nanjye ndakwishimiye mimi. Murakoze cyane. Ndakwishimiye cyane kandi nejejwe n'Imana ikurimo mu mutima wanjye kugumurimo navuga wahamagariye gukora kuko si wowe wihaye uyu murimo n'Imana yo guhamagariye kandi hari benshi bahamagariwe gukora imirimo nk'iyi ntibabashe kumvira cyangwa yenda navuga wenda ntibasobanukirwe ariko ndashima Imana ikurimo kandi nawe gushimira ko wemeye gusobanukirwa ijwi ryayo wemeye gusobanukirwa umurimo wahamagariwe. Murakoze cyane. Haleluya. Nanjye ndagukunda cyane. Amen. Ndagukunda cyane rwose. Amen. Nubwo tutamenyeranye wenda waruzi ariko jyewe ntabwo nari nkuzi nakubonaga gutyo nk'umukobwa mwiza ukunda gusenga ku rusengero ariko ntabwo nari nkuzi cyane. Nishimye rero kuko tumenyanye. Amen. Amen. Kandi tukaba duhuriye ku murimo nk'uyu mwiza wo kwamamaza ineza y'Imana. Abakunzi ba Give Hope TV ndabishimiye kandi nishimiye kubana namwe muri iki kiganiro. Ndatekereza ko Imana kuko iri butuyobore niko turi bubigenze cyane kuko dufite byinshi cyane byo kuvuga ineza y'Imana byo kuvuga kugira neza kw'Imana ariko mbere yo kugira icyo mbabwira kigendanye n'ubuhamya bw'imibereho yanjye navuga ko ari amashuri Imana yashyizemo kuko burya imibereho yo buri wese afite icyo yavuga ku mibereho ye ariko cyane cyane iyo winjijwe mu ishuri ry'Imana Imana ibigamiriye kugira ngo uzayamamaze. Haleluya. Ntabwo rero uyu murimo cyangwa uyu mwanya turimo kuri kamera za Give Hope TV ntabwo ari umwanya wo kwiyamamaza cyangwa ngo tuvuge ibyacu ahubwo ni ukuvuga iby'Imana yadukoreye kugira ngo Imana yacu yamamare ku isi yose. Tugiye gufatanya ijambo ry'Imana riri muri Zaburi 27 umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 14. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mba nararabye iyo nizera ko nzarebera kugira neza ku Uwiteka mu isi y'ababaho. 14. Tegereza Uwiteka, komera umutima wawe uhumure, ujye utegereza Uwiteka. Reka turisubiremo iri jambo. Muntege amatwi, mwumve ijambo ry'Imana. Zaburi 27:13 kugeza ku 14 haravuga ngo mba nararabye
Io nizera ko nzarebera kugira neza kuwiteka mu isi y'ababaho. Tegereza uwiteka, komera umutima wawe, uhumure, ujye utegereza uwiteka. Haleluya. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Ijambo ry'Imana ryagiye rimfasha bene data mu rugendo rwanjye. Nagiye nyuramo urugendo nita amashuri y'Imana, njyewe nageragerejwe mu burwayi. Niho nahamagariwe. Ndakuvuga ko ariho nahamagariwe. Burya urese abafite aho yafatiwe n'Imana, Imana yacu burya yaturemye idushaka kugira ngo tuyikorere, tuyihimbaze cyane cyane. Umugambi wayo ari umugambi wo guhora tuyihimbaze. Tugahora duhimbaza Imana mu bikorwa, tugahora duhimbaza Imana mu ishusho yayo, uko twitwara, uko tugenda, uko tuvuga. Nuko gusa nyine umuntu yacumuye, ariko burya Imana yaturemye mu ishusho yayo kugira ngo ihimbazwe. Haleluya. Amen. Buriya twe turi abakozi bayo ba mbere b'Imena. Mana ishimwe cyane. Amen. Buriya umwana w'umuntu, umwana w'umuntu burya aba ari inshuti ya se cyangwa y'umubyeyi we, aba ari umukozi we wa bugufi. Haleluya. Amen. Kuko ikintu icyo ari cyo cyose umubyeyi ashaka kubiyambaza, abagomba kwiyambaza umwana we, kuko niwe umwana niwe uba uri hafi ye, kandi niwe uzi n'amabanga ye. Buryo umwana nta hantu hezwe. Haleluya. Murumva ko turaba igiciro imbere y'Imana. Iri jambo rero rivuga ngo mbanararabye, koko mbanararabye. Naje kubabwira ko iyo nizera kugira neza kuwiteka, nari kuba nararabye bene data, mba nari kuba narapfuye. Yewe niyo wenda batari kunshingura, ariko nari kuba narapfuye mpagaze. Kuko hari benshi bari mu kigeragezo cyangwa nita amashuri y'Imana, ni ukuri ubona bagenda ariko barashize, barahungabanye, imitima yabo yarashengutse, bagenda bivugisha mu nzira. Ariko uko ni ugupfa, ni ugupfa uhagaze. Nanjye rero nari kuba nararabye. Iyo nizera ko nzarebera kugira neza kuwiteka mu isi yabaho, kandi ubu ngubu ndimo ndabihamya kuko namaze kubigeraho. Niyo mpamvu mfite imbaraga n'ubutwari, mfite ndetse n'ubutwari bwo kubikubwira, kubikwamamaza ibi, ko namaze kubona ineza y'Imana. Haleluya. Nawe rero ndagukangurira mukunzi wa Give Hope TV, ni ukuri ndumva naguteramo uko kwizera, nkaguteramo icyo cyizere ko wategereza Uwiteka, ugakomerera mu ijambo ryayo, utabyumva biterwa n'ibihe barimo, bakumva ntabwo bari kubishyikira neza. Kugira ngo rero mubashe kubishyikira, naje hano kugira ngo mbasangize ku buhamya bwanjye. Ni ubuhamya burebure, ariko ndagenda mvuga gake gake kugira ngo tubashe kubigendanamo neza kubera iminota. Ariko tuzaguma tubwirane, nzaguma mbabwire iby'urugendo rwanjye nagiye nyuramo rw'amashuri y'Imana, kugira ngo Imana ibashe kunkoresha iby'ubutwari. Iyo utarashyika ku munzani nk'uko Imana ibishaka, cyangwa ngo urangize amashuri igushyizemo, ntabwo ugira ubutwari n'ubutware. Ngiye mbona byose ari kimwe. Ntabwo ugira ubwo butwari bwo kukwamamaza, kuko uba utarabona ineza y'Imana. Nubwo rwose ineza yatugiriyeho kubera ko twahawe Kristo akadupfira, akaducungura, iyo neza yo ubwayo tukwiye kuyamamaza. Ngiye umuntu atarabona ubwiza bw'Imana ntabwo abasha kuvuga. Ubwiza twaranabubonye. Twabubonye gute? Kuba duhumeka ku mwuka w'abazima byonyine. Haleluya. Amen. Tekereza wagiye mu nda ya mama wawe, uyibaba amezi icyenda, cyo ugomba kugitekerezaho. Uravuka nta bwenge uzi, utanareba, utazi kuvuga, uravuka, Imana iragukuza. Oh, haleluya. Hari ijambo rye rikunda kumuriza cyane, rivuga ngo imbizi zarinda ziba uruyenzi ngo nyiguhetse, ngo naguteruye ikivuka. Haleluya. Imana yaraduteruye. Imana yaraneruye. Imana yaraguteruye. Nk'ubu njyewe imvi zirinze ziba uruyenzi, ntabwo njya ntinya kubyerekana, ntabwo nzanatera kanta kubera icyo kintu, kuko njyewe nkunda kwerekana ibimenyetso. Imana yaraneruye, nkivuka, iraye
hari ibifatika yego umwuka yego guhumeka ukaduha umwuka urafatika aho ugeze abenshi mwavukanye abenshi mushobora kuba mwari kuba mwungana barapfuye yego ese watanze iki icyo nacyo ni igihamya gifatika mwene data komera ushikame humura turiza umutima wawe kuwiteka ijambo ry'imana uhawe uryizere tegereza uwiteka kandi nawaza gutabara kuko kugirirwa neza ko twagiriwe neza murakoze murakarama reka muze ngerageze nitonde mbabwire iby'urugendo rwanjye kuko ijambo ndikunda cyane hari ubwo numva narivuga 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 kumva niryo nshaka kubabwira ariko hari igihe nanjye najyaga nsoma kugira ngo ndigusome ikinyamakuru simbyumve iyo rero bitarakugirirwaho ngo icyo utegereje ugishyikire cyangwa ugisingire yewe hari nubwo n'ijambo ry'imana wumva ritakuryoheye reka rero dusangire ku ruhamya njyewe imana yampamagariye mu ishuri ry'uburwayi amazina yanjye nayababwiye nararebye nsanga uburwayi nari ndwaye mbona ni uburwayi budasobanutse bituma mbaza imana icyo nabaye kuko narivuje mu bitaro bitandukanye banyujije mu byuma bitandukanye kugeza kuri cya cyuma cya nyuma bita MRI ariko nta ndwara cyabonaga bityo rero icyo nicyo cyatumye mpaguruka njya gushaka Imana nkunda kuvuga ngo nagiye gushaka Imana y'abarokore nagiye gushaka Imana y'abarokore bitewe nuko nababonaga njyewe nabonaga abarokore bahora baseka nabonaga abarokore bafite rwa rukundo rw'umwimerere njyewe nabonaga ari urw'umwimerere ko niba uhura n'umuntu ukamubwira ngo Yesu ashimwe useka kandi waba ubona ko wenda n'umuntu ari mu bibazo byinshi ari umukene ariko ukabona araseka ukabona mbese njye nabonaga ari abantu baguwe neza nkumva ko kuba mu kirokore ari umunyenga nanjye rero nagiye gushaka umunyenga bitewe n'uburwayi nari ndwaye si uko aho nasengeraga numvaga mpagaye cyangwa numvaga nkirangutse pe ariko njyewe nifuje kujya gusengana n'abarokore ngo nanjye ngire wa munezero mpora mbahorana byatewe n'umukozi wanjye wo mu rugo nahoraga mbona aguwe neza anezerewe kandi mbona ari umunyabibazo kuko twabanaga umunsi ku wundi arumva ni umukozi wo mu rugo ariko ukabona aranezerewe ukabona aranyuzwe ukabona ari kuvuga ijambo ry'imana ukabona ari gusenga ukabona isengesho azamuye rifite imbaraga kuko yakundaga kujya nsengera cyane rero njye nafashwe n'uburwayi budasobanutse ngitangira gufiyansanya n'umutware wanjye tubana ubu ngubu ntangira kurwara umutwe numvaga bimeze nk'ibintu navuga ku barwayi ba korona barwaye korona nibo banyuba neza umutwe narwaraga ni nko umutwe uterwa na korona ndumva abarwayi abantu barwaye korona ntibabasha kunyumva neza murumva ko narwaye indwara ikomeye reka numva umuriro waka mu mutwe nkumva ngiye nko gusara nkumva nacanganyukiwe ibyo natekerezaga byose bikamvamo ibintu byose nkabyibagirwa hanyuma nkagira n'ikibazo cy'umutima wateraga ariko wabanzirizwaga n'ubwoba nkumva ubwoba bwinshi cyane nkibaza aho ubwo bwoba buvuye bikanyobera ariko ibyo bintu uko ari bibiri nibyo nabanje kurwara cyane kurikirwa n'umuriro mu nda hajya numva umuriro waka mu nda cyane noneho ininda yose ubundi mbere ubuhamya bwa mbere natanze bwari ubuhamya ukuntu narwaye igifu n'umwana mutoya hanyuma nza kurwara n'ikirenge ibyo nibyo narwaraga ariko ntangiye
ibintu byo gutegura umushinga w'ubukwe cyaje gisa naho gihagaze ahubwo inda yose nkajya numva umuriro n'uwo mutwe n'umutima. Twakoze mariage muri muri ubwo buzima ariko mu by'ukuri muri jyewe numvaga ijwi rimbwira ngo mbireke bivemo uvemo gukora mariage rwose. Numvaga ijwi rimbwira kuko nabaga numva mfite ubwoba ariko ngahumurizwa n'ijambo rivuga ngo wenda niko abageni bose gukora ubukwe niko bamera kuko hari abajyaga bajya gukora ubukwe abyibushye ajya kubona ukabona arimo arananuka arananuka nanjye narananutse nubwo wenda ntari mbyibushye nkiri umukobwa ariko nagiye mbona ndi gutakaza ibiro niko abageni bamera akamwumva uyu muriro se waka mu mutwe. Mbihereza Imana ndavuga ibyo byose ntabwo nabivamo naba mpemukiye umukunzi wanjye kandi mbabwize ukuri reka mbabwire basore n'inkumi mubwirane amagambo navuga se bavuga gute mu Kinyarwanda Kinyarwanda ariko burya reka mubwire ijambo kurambagiza mu Kinyarwanda yego kurambagiza ijambo burya mwabasore mwe murambagiza mujye mubara n'amajambo mubwira abakunzi banyu cyangwa wenda mwayasengeye kuko ushobora kuvuga ijambo ukaribwira umukunzi wawe wenda afite na gahunda yo kugukunda akabiva ukaba wenda wanamubwira n'ijambo yari afite gahunda yo kukwanga cyangwa nyine kugutera akadobo bajya bavuga ngo ni akadobo cyangwa gutera utwatsi akagarura agatima di akavuga ati uyu muntu iri jambo ambwiye reka ndebe mushyireho umutima wasanga ari Imana yanjye ni haleluya. Rero yambwiye ijambo ryiza cyane njyewe andambagiza nubwo yari yarandambagije kera twebwe twandikiranaga amabarwa yari yarandambagije mu ibarwa ngira ngo yari yaratinye kundambagiza turebana gutya kandi twarategereranaga yarameze nka musaza wanjye twabaga mu mahanga rero umunyarwanda wumvaga ko yakurambagiza wumvaga ari musaza wawe rero nubwo twari tubanye hanyuma aza kundambagiza turi kumwe rero yandika ibarwa arwaye nisomye kubera ko harimo amagambo y'Imana nanjye nakundaga Imana kuva kera haleluya mbonye anyandikiye amagambo rero y'Imana ndavuga ngo ari serious ntibisabe akunda Imana nanjye nahoraga nisabira umuntu uzandambagiza cyangwa tuzabana azaba akunda Imana kandi azaba akunda gusenga rero ijambo ryaje kunkurura rimeze riti mbaza ngo ni irihe hari ijambo ryankuye mu byagenje n'iryo jambo niryo nagendeyeho nubwo numvaga ayo majwi ambwira ngo bivemo niryo ryagukomeje niryo ryankomeje yarayandikiye arambwira ati ngo ubwo nari ngishishoza nyimukatisha mu mayira mu tuyira nyine mbwira ariko tube turetse tubaze dukora ibi uwashaka ko dukora mariage nyine byihuse bitewe n'amateka yarangendikiye arambwira turabizi mbabarira uze ariko ubwo yari yajyaga anyandikira n'imirongo ya bibiliya nkumva nyine ndanyuzwe yandamagije mu ijambo arambwira ati ndagusabye mfashe muze dufatanye urugendo rwo kujya mu ijuru dufatanye urugendo rwo kujya mu ijuru mufashe urugendo rwo kujya mu ijuru uriya muntu yambonyemo ko ni umukristo kandi kuko yajyaga abinyandikira akambwira ati rwose badufatanye gusenga ishapure twarabaga turi nuko iryo jambo rero ryumvise rinkora ku mutima iryo jambo kugeza n'ubu niryo rinyubakiye haleluya kuko burya shitani asenya ingo iryo jambo n'ubu ngubu ndashaka kukubwira ngo musore urambagiza jya ugira ijambo ubwira umukunzi wawe wasengeye ku buryo iryo jambo azajya aryibuka no mu mibanire yanyu aryibuke agume hamwe atuze nubwo shitani yaza
agashaka kubanyeganyeza iryo jambo rizajya rimukomeza. Haleluya, Imana yakiduhana umugisha. Abasore bumve cyane kano kantu. Yego, nararwaye rero dukora ubukwe muri ubwo burwayi. Ndibuka n'amafoto y'ubukwe, njye ntabwo nigeze mbona ndimo guseka cyangwa nizereye, kuko nakoze ubukwe mfite ubwoba, ntazi ubwoba buva. Nakoze ubukwe umutwe uri kundya, numva ngiye nko gusara. Yewe, kubera ko ntari nzi ibintu byo gusenga niyiriza ubudirijuru gusa musabe ngo mbaze Imana, wenda nari no gusenga icyo gihe. Urumva njyewe mbyita ko nari nyirinjije mu buryo bw'umwuka. Kuko burya ikintu iyo ugize ikintu kikushigura umutima ukagira ubwoba, urasenga ukabaza Imana, atari kubera iki mfite ubwoba, se kubera iki mfite impungenge. Hari ubwo rero burya iyo usenze kenshi Imana iragusubiza. Ishobora kugusubiriza mu ijambo ryawe, ishobora kugusubiriza mu iyerekwa uryamye ukarota, ishobora no kugusubiriza mu kanwa k'umuhanuzi. Njyewe ibyo ndabyizera cyane, ndabyizera kubera ko byagiye bimfasha no mu gutegereza Imana, kuko hari amasezerano najyaga mpabwa mu ijambo, hanyuma wenda nkanarota umuntu akaza mu ishusho y'umuganga akamvura akambwira ati uzakira cyangwa Imana nizagukiza. Ubwo nasoma ijambo ry'Imana, Imana yohereza ijambo ryayo ikagusanga ku gisasiro, ikakubyutsa, ikakubuza kujya muri ya rwa rwobo. Urumva, iryo na ryo ni isezerano, n'amasezerano agiye nsoma muri Bibiliya. Hanyuma nanjye nanarota cyangwa wenda najya gusenga, umuhanuzi akaba yahanura, kuko hari abahanuzi bahawe impano yo guhanura. Akavuga ati wa mubyeyi wowe ufite ibibazo byinshi, urwaye indwara itazwi ariko Imana irayizi, humura, Imana nizagukiza. Ibyo byose rero byagiye bituma ntegereza Imana nihangana, Imana yacu iduhana umugisha. Nuko rero nararwaye, ndarwara pe, ndivuza bihagije, nageze no mu mahanga, nasuzumwe n'ibyuma bireze nka za MRI, ariko nta kintu byafataga. Ubwo nafashe umwanzuro wo kujya gushaka Imana y'abarokore, bitewe n'umukozi wanjye wo mu rugo, nkunda kumwita Malayika Murinzi, yajyaga ansengera, yanambikaho ikiganza wa mutwe, numva wa muriro wakaga aha ngaha umvuyeho. Niba ndambitse ikiganza hano kuri uyu mutwe hano mu gihorihori, numva wa muriro uragiye. Najyaga ngira n'ikibazo cy'imitsi y'aha ngaha mu ijosi, ikaziga igafata nko hejuru y'amatwi gutya, ikazi ikazamuka, numva ndagagaye, ubwo musimba ashe no guhindukira agera gutya, yamfata ibiganza bye byafata kuri iyi mitsi, numva ndimo ndabohoka. Agasenga mwituze, atavuga cyane bya bindi byacu by'abarokore ngo toka shitani, fata bibiliya gukubite hano kubite, nzajya kugihanganira kuko ni amashuri y'Imana njye nanyujijwemo, kandi ngomba kubivuga kuko ibyo byose byambayeho. Hari n'abakubitaga bibiliya, ariko burya gukubita bibiliya si ko gusenga. Yesu yategekeshaga abadayimoni ijambo rimwe gusa, kandi mu ncamake yitonze atika akazi. Haleluya, haleluya. Ubwo rero na Malayika Murinzi nkuko yajyaga ansengera, ntabwo yigeze ambwiriza ubutumwa bwiza kuvuga ngo soma aha n'aha. Oya, nawe mu gato uri kuzi ijambo, yari kumpera hehe? Ariko we yakoresheje ikintu navuga ngo imbuto, kunyerera imbuto, kuncira bugufi, kumpumuriza, kunyihanganisha, ntambwire ngo ni ibyaha byawe, navuga ati hane. Ariko burya ubundi akiri mutoya mu mwuka, buriya ntabwo utangira wa mugana umwihanisha ngo ni ibyaha byawe nibyo bituma urwara. Oya, we yarambwiraga ati Imana iragukunda, akabwiza ijwi ryoroheje, akavuga ati zagukiza, humura, humura izagukiza. Kansengera nta bikabyo byinshi, hasigaye akanyerera imbuto. Ubwo rero niko nakunze abarokore, noneho n'abarokore bajyaga baza kunsura, mfite mabukwe, mfite baramukazi banjye, bajyaga baza kunsura, baza kunsura mu Yesu ashimwe, nkabona baraho baba baseka,
umva nanjye nifuje nifuje abarokore nifuje abarokore ubwo rero nanjye nagiye gushaka imana y'abarokore kandi najyaga numva ko basenga birije ubusa bitewe n'umukozi wanjye yajyaga akunda kwiriza ubusa numva burya kwiriza ubusa nabyo ni igitambo cyiza imbere y'imana twebwe twiyirizaga atari kenshi twiyirizaga muri icyo gihe ari igihe cy'igisibo cya pasika tukaba twakwiyiriza ya minsi y'igisibo ariko ibyo kwiyiriza iminsi ibiri itatu utarya utanywa naje kubyigira mu barokore aho ngaho noneho navuga ngo nahaherewe n'imbaraga cyane zo kwizera kuko twajyaga ku gasambi tukiriza ubusa tugasenga ubuhanuzi mu ijambo ry'imana bukamanuka ubuhanuzi mu kanwa k'abahanuzi bukamanuka waba ugiriwe ubuntu nanjye nari naragiriwe ubuntu bwo kugira iyerekwa naryama imana ikampa iyerekwa ikanyereka ukuntu izankiza narwaye n'ikirenge cyabazwe inshuro esheshatu najyaga ndyama imana ikanyereka ukuntu izakiza icyo kirenge kandi koko cyakiriye mu masengesho urusengero iwacu rw'imbogo haleluya nari ndwaye rero n'iki kirenge imana ikakimbwiraho cyabazwe inshuro esheshatu koko uko yakambwiye nagikiriye mu rusengero nibuka hari ku itariki cumi n'ebyiri twari twaraye mu rusengero urumva cumi n'eshatu hari ku wa gatandatu n'ubutaha nkazaza nzanye ndetse n'amafoto y'ubwo burwayi kuko mfite amafoto uburwayi nyine bw'amayobera nageze aho njyana natonyoka gutonyoka guhera mu mutwe gutonyoka hakaza amaraso hakaza iki ese nakubwira iki ko amafoto azabigaragaza ni ukuvuga ngo ntabwo natonyokaga gutya gusa habanzaga ibintu bimeze nka allergie yego habyimba nkabanza nkumva ndi gushya umubiri wose nk'aho wenda banetse noneho akanya gatoya aho nkoze cyangwa nishimye agahita habyimba noneho hagatutumba amazi nk'ubushye ubwo bushye rero nibwo bwahitaga buturika hakavamo amazi y'amazi noneho umubiri ugatonyoka nzabibereka kuko nagira ubuntu bwo kumva ijwi ry'imana ngewe ngitangira kujya gusengana n'abarokore nabwiwe ikintu ujye reka mbabwire nicyo gushaka imana nujye gusenga ijambo ryose rizajya ubwirirwa aho ngaho mu masengesho jya urishyira ku mutima njye ngihagera narabwiwe n'umuhanuzi ntazi ibi n'ibintu byo guhanurirwa narabwiye ngo wabe mama we ndiyumanganya ndeba hirya ati wowe wicaye muri iriya nguni ati urwaye indwara nyinshi cyane ati kandi indwara zawe ntabwo zizwi kwa muganga ariko imana irazizi humura imana izagukiza kandi wa mama we ugira impano y'ijwi ry'imana ariko urapinga ufite gupinga kuko imana ijya ikuganiriza ukavuga ngo ni amarangamutima yawe cyangwa ngo ni shitani uri kukuganiriza ibyo byose yarabimbwiye abimbwiye koko nibuka ko hari ibintu njya ntekereza nabitekereza kuko bikaba cyangwa natekereza umuntu wenda umutekereza nakamutekerezaho ikintu kikamuba ubwo mpita numva ko bihuye koko n'ibyo nanjye mbamo ntazi nuko rero iki kirenge narakirwaye imana ikajya imbwira ngo izagikize kwa muganga bo ntabwo babonye ikirenge wakibaza yavuga iki kirenge tubonye cyazanywe n'iki iki kirenge rero hari ikintu bita ngo inkabya mu kinyarwanda mu ndimi z'amahanga bakunda kuvuga ngo ni cyste cyangwa kiste gakunda kuzana bene aha ngaha
Urya ushobora kuba urwaye wenda
abantu bagukikije cyangwa batakuzi neza cyangwa mu gutana abana bakabyita ko ari ubutesi bakabyita ko ari ubunebwe udashaka gukora uri kunyumva ibyo rero iyo bigeze ku muntu ugerageje cyangwa uri mu ishuri ry'uburwayi birababaza n'ijambo ribabaza icyo gihe cyuririza iki kigeragezo byose byagiye bimbaho rero ye kwitwa umunebwe kwitwa ngo ndirwaza urumva ko byagiye bigomeretsa gukora urumva ko byagiye bigomeretsa birumvikana none se urumva hari mwizindi imbaraga zo kubabarira wenda abambuze ibyo yego haleluya rata amen rero icyo nari ntegereje gihe nigeze kujya ntegereza kwezwa nyine ngasaba imbaraga zo kubabarira wenda abataransuye kandi bagomba kumusura mbikeneye kimwe nawe mwene data ugeragejwe n'uburwayi cyangwa uri mu ishuri ry'uburwayi uri ku gisasiro ukenera n'abagusura ukabura ukabaho n'abakimanza ukavuga ati nakamaka ntasure kuko ntangereho niba yaza basi nta kinanza ni dore ko abantu benshi babumva basura umuntu ariko hari njye mu bamushyiriye ariko reka nkubwire ijambo ry'imana ijambo ry'imana rirahagije niba kandi ijambo ufite ry'imana rikurimo basi n'ijambo ryawe rivugwa ryari n'abanyarwanda bakunda gukoresha ngo komera njye nigeze kwifuza kubwirwa ngo komera ndaribura nigeze kwifuza kubwirwa ngo humura ndaribura aho hose iki cyose ni igikomeye kuko nawe wenda ugifite ariko ndashaka kukubwira ngo nta kindi cyaguhumuriza umutima wawe usibye ijambo ry'Imana nta kindi cyaguhumuriza umutima wawe usibye Kristo wabambwe ku musaraba hari umuririmbyi wajyaga akunda kumfasha cyane aho nagiraga nkumva birandenze umubiri uri kurya noneho n'umutima wawe umutima nawo ukarya noneho nabyo byuririza wenda numvise wenda binguye mu matwi kanaka ariko si ubundi koko buriya barwaye ni imitwe y'idata noneho umva umuririmbyi akampumuriza akambwira ati humura humura ndahagurutse ngo nkurwanirire komeza nk'amasigorogota ureba uburyo nabambwe urahakura imbaraga nyinshi zigufasha kunesha haleluya amina nzahaguruka nanjye nzazaburi nkurwanirire humura iyo ndirimbo yanzamo nkayiririmba we nkumva nahumurirwe nkumva wa mubabaro wa mujinya kagahinda ngo bamvuze ako uwiteka arabizi burya yesu nawe baramuvuze ese genderinde kuki batambuka yesu nawe bamuvuze ko akorana na Bezebuli umutware w'abadayimoni ngavuga he yewe burya rero na yesu yaragerageje reka nihangane nzatabarwa kandi iyo ntatabarwa nkiri mu isi ngo nkire nimva mu mubiri indwara ni nyinshi nzajya mu ijuru nzajya kubana na yesu kandi nzanezerwa ubuziraherezo haleluya iki kirenge rero reka tukigarukeho muzajya munyihanganira nyine mba natarutse kuko burya n'ibyampumurije nabyo mba nkwiye kubibabwira kuko nawe mu gihe nk'iki ngiki hari ubwo hari indirimbo yaba yarakujeho ikurimo ikurimo ukayibana n'icyumweru cyose burya ibiri kuguhumuriza uririmba rata uririmba kandi uyizereremo burya kuririmba ni ugusenga kabiri haleluya ushobora kuba utabasha no kujya mu nzu y'imana ushobora kuba wenda kubera amaganya n'iki utabasha no kumva n'ijambo wenda kuri televiziyo cyangwa kuri radiyo ariko indirimbo ikakwinjiramo ikakuzamo ihangane uyiririmbe kandi uko uyiririmba niko uzajya ugenda uyikiriramo nanjye icyo kintu cyambayeho kandi cyangiriye umumaro ikirenge rero nagikize muri ubwo buryo nagikiriye mu rusengero rw'imbogo maze nyine kwinjira mu masengesho neza ariko ntibagiye no ku murimo nawe ngiyemo mwinjiramo muri izo ntege nkeya zanjye imana ikajya imbwira ngo nkorera nkorera kandi uzakirira mu murimo nubwo rimwe na rimwe mu murimo tujya tuwukomerekeramo ushobora kuba uri mu murimo w'imana wenda uri kumwe gukorana na bene so bakabona wenda nta mumaro ufite
pardon akabona wenda nta mumaro ufite wenda uraterana gake wenda niba uri nimuririmbyi urarepeta gakeya wikurura wenda urajya wakererewe rimwe na rimwe uvemo mbere kubera ko wenda wa mutwe waje kandi wenda n'intege nke z'umubiri wenda na bwa bwoba wenda bwanaje ukavuga uti aho kugira ngo ndemereze bene data nicara hariya nigunze reka nsodoke ntahe sibyo ko wenda njyewe byageze igihe nasodoka ntabwo nageraga kure niba bwa bwoba buje cyangwa wa muriro watangiye kwaka nageraga nka hariya munawe nka zingahe bagasanga naguye mu nzira ubwo nyine abaririmbyi twaririmbanaga nahise ninjira mu murimo urabyumva ubwo nyine bagabaka bagasenga bakanterura iyo wajyaga kuba wabyumvaga gute narabyumvaga nagarutse muri rwa bwayi bw'amayobera kandi twari ku kirenge ariko byose nyine ni ubuhamya najyaga kumva nkumva wenda urumva nijaje wenda nagiye nko ku murimo w'imana turi kuririmba twafashijwe kumva nanjye rwose nakoze umurimo w'imana ndi kuririmba nezerewe cyane ndi kumva naguruka n'imbaraga zaje najya kuba mu mihota mu gitwarire irashigishe wenda ngatangira nkagabanyijwe gake gakeya igashigisha nakumva bikaze nkumva igituza ni nk'aho hari nk'ibuye rihagaze aha ngaha nuko ugatangira kuba muke ngatangira kumva wa muriro mu mutwe mu nda noneho navuga ngo reka ngerageze kwihangana nahitaga numva amahiri nkumva ku mavi aha hose ahantu hari ingingo hose no ku ijosi nkumva ibintu birampondagura ngo nyine nkabwijyana hasi ntabwo nagwaga bintunguye niba turi kumwe wenda ndashobora kukubwira nti mfasha bibiliya cyangwa mfasha iyi bike cyangwa mfasha akagatelefone nshyira hasi ubwo nyine nawe bikagucanga ndi kugenda mpfa ndi kugenda nshyiramo umwuka amaso akagenda ubwo urumva nkaba ndagiye hari igihe byazaga nanone bikazira mu nzara nkumva ndashonje kandi nari mubyiza rero nabwiye nkumva mama ndibuze ko nariye inzara imwe nkumva mara nk'ikintu kiri kuyakamura kandi nkumva birashatse ikintu gishyushye na nk'isosi ishyushye nuko nararabikiraga nyine nk'umugore utwite nayibura cyangwa nabura icyo nshaka ako kanya nkaraba nabyo nyine bikagera muri kumwe hari ubwo byazayiziraga mu nyota kuko hari igihe nanjye nigeze gutekereza wenda ngo wajya mbiti aho ngaho nari ngeze kubimbaza ariko nyine basuzuma bakayibura nkumva inyota nkumva n'ururimi rukagagara rwose nakundaga rero kugendana amazi nakundaga kugendana ji na za bombo niba numvise ari inyota y'amazi gahita gutamira amazi naba muzima ariko niba ntayabonye cyangwa niba nshaka ikintu kirimo isukari wenda nka fanta cyangwa ji sinyibone nkumva ndagenda gutyo intege zose yaba iri ntabura kuza nayo yarazaga agahita ahondagura abagiye hasi ariko niba nagiye hasi ntari kumva umuriro cyangwa ntari kumva bya byuma ya nkota ibaga ni ukuvuga ngo nageraga hasi uko umwuka unshiramo za nkota narazumvaga none zikajya zambaga neza nkumva na bose ndi kubagwa ubwo nkagenda gutyo ariko simbashe nyine kuvuga kuko hari ubwo natekerezaga ni wenda nintambuka nimpumura ndasanga navuye amaraso mu kanwa ndasanga navuye amaraso mu maso ahantu hose narabaraga ndasanga navuye amaraso mu matwi ndasanga ko numvaga ari nk'ibintu binabina ndasanga umubiri wose bintwaye gusa numva ndibukanguke ndi gusanga umubiri wanjye wose washwanyaguritse ndi kuva amaraso nakanguka ngasanga disi ndi muzima ariko nyine nakomeretse mo imbere namaraga n'igihe ndi kumva ibikomere n'imbere ku buryo ahubwo nigeze gutekereza ngo hari igihe nzabora hanyuma bazabone inyozira kuko bya bisebe byamaraga igihe imbere mo imbere binjya no mu nyama guca wanamuraho kumva urarebwa kuko kwa kumwerura
bankura hasa aho ndyamye wagiraga ngo nugukora mu nyama zitetse cyangwa mu bisebe byubushye numva uburibwe budasanzwe ku buryo njye najyaga nsaba Imana nigeze no kwandika urwandiko nandika nshyira mu ishakoshi mbwira abantu nazi nengwa ntimukankoreho n'abasenga ntimukankoreho mujye musenga mutankoraho ntimukanirure mujye mundekera aho ndyamye kuko byarambagaga bikambaga ndiyo ngiyo ntabasha kuvuza induru hanyuma nsengera mu mutima nizeye rya jambo kuko umwami Imana azantabara nijezeye rya jambo mu witaye gusenga kandi atagira shinge na rubyo rudasubwe gusenga kwabo kuko nasengaga mu mutima numvaga Imana iri kunyuma nkagira kwa kwizera ko Imana iri bubyutse kuko byabaga kenshi ntabwo nabibara sinzi niba natandukiriye ariko ubwo hagati y'ikirenge cyarakize byari byiza ko n'abantu bumva ko cyakize gute rero urihangana ujye ureba no ku minota oya urabyemera rwose ikirenge rero uko cyakize cyagenze bite narabazwe nabagwa ku nshuro ya gatanu kunshura ya gatanu yego kunshura ya gatanu nari naratangiye nyine gusenga ntabwo ibyo nabigiyemo ariko nzabijyamo ubutaha nerekana n'amafoto ukuntu nanabatijwe ukuntu nanganaga byose nzayazana hanyuma ninjira mu masengesho neza nkajya mpabwa amasezerano ndibuka hari umukecuru wo mu bibare witwaga Violeta mama Angelique abanyamasengesho bo mu bibare baramuzi yari afite n'amasezerano yo kujya kuzaba hanze muri Sweden niho Imana yari yaramusezeranije yaje no kujyayo n'umuryango we usibye ko ubu yaritahiye kuko abana be n'umutware we bariho n'ubu wasanga bari kumva kino kiganiro njyamwibuka mama Angelique Imana imuhe umugisha yasengeye kino kirenge cyane na groupe yo mu bibare y'abanyamasengesho nyine na Marayika Murinzi akakivu njyewe ndibuka mama Violeta mama Angelique we yaranakivumaga yagikiraguraga agakira urumva nyine abakecuru agakira akabatunda ku munyamizi na Yesu ntabwo yagikoraga cyari giteye ubwoba ariko we yavumaga agacira aho n'amacarwe nkayareba nkishima nkabwa aya macarwe mukozi w'Imana ayo ngayo haleluya ariko nizeye ntiharekeraho sinanayanaguraga nubwo wenda cyabaga gipfutse ariko nyine nkumva ni umuti kumvugize no kwizera akambwira ati Imana izagikiza icyo kirenge iki kirenge rero cyaje gukira nyine gikiriye mu masengesho gikiri mu murimo w'Imana kuko n'Imana ubwa ngo nzagukiriza mu murimo nawinjiyemo nyine nuko ntagiye muri detaye umunsi wo kugikira ukuntu byari bimeze umunsi wo kugikira nagize agahinda kenshi cyane hari kuri cumi cumi n'imwe hari kwa gatanu twasengaga kwa gatanu muwuhe mwaka hari mu mwaka wa 2026 mu kwezi kwa gatanu ndumva ari mu kwezi kwa gatanu yego nkabwira nti kuko umwami Imana azantabara ariko ubu nizanyize n'ubu wenda bazambaga bwa karindwi ariko bari baramaze kumbaga bwa gatandatu ubwo nari ngiye gutanga ubuhamya bw'ukuntu nagize iyerekwa ry'ukuntu nzakira nzabagwa bwa gatandatu maze kubagwa gatanu nabyo nibirebire nibirebire nari kubabwira ukuntu mwana we ko ari birebire nzagira ukuntu Marayika yansanze ku gitanda Faisali bagomba kundeba bari kundeguza ikinya bazantera aransanga mbona ari kumvura atambaze ntegereje umu anesthesiste wo kuza kumitishamo ikinya bazantera ndibuka rekomanda wangize neza haleluya Imana irasezeranye igasohoza Mana nasanze ku gisasiro ku gitanda cya Faisali ni jyenyine nta n'umurwaza jyenyine narwazwaga na Kristo ni nde wari kundwaza ariko ndari kubivamo ntawe ndakubona umwanya ko na
najyaga mu bitaro muri cyumweru inshuti zirana mama arabe iminsi ibiri itatu nyisabira gutaha nagera mu rugo bakongera bakangarura cyangwa nkiya kujya gusenga nkagwa mu nzira abagira neza bakansubiza mu bitaro nibirebe arabe hakimana izi kurwaza sha irwaza neza nuko rero ratareka mbabwira ukuntu wenda nakize marayika kwereka uburyo ki yoo yaraje ariko ubwo nari maze gusenga n'amarira menshi napfukamye ku gitanda ntekereza ukuntu nta murwaza afite ntekereza ukuntu bajya bambaga hananirwa kugenda hanyuma ngo nagiraga ariko buri rero sinzi uburyo iyo umuntu ari mu mashuri n'ubwenge buragimbura rero uziko bamaraga kumbaga nkagenda simbuka sintekereje ko tuzi ko imbago zibaho wenda ngo nsabe imbago kandi sinari kwiba kandi icyo gihe twari dufite asiranse pe ijana ku ijana bashobora no kumpa imbago ntanatanze n'igiceri ariko simbitekereze kubera agahinda kenshi nkajya ngenda ntaruko ngenda mfashe kurokota urumva ariko mama haleluya mama ushimwe ko utanga ubwenge ari igihe ugeragezwa n'ubwenge bukagenda ukabinjije kandi utariyo di utariyo uri kumva neza none n'ikintu cyakugirira umumaro ntugitekereze se ko ntibirebe ubwo mareka araje narabaje ndapfukama mfite agahinda kenshi telefona tante mfite tante ukunda gusenga iki gihe nibwo hari kwa kabiri bari busenge basengeraga iyo bararamo ndamubwira tante ndi muri Faisali ejo bazambaga mu kanya baraza kumwitishamo ikinyabari buntere ariko ngewe ndi kumva nshaka ko bambaga ndeba noneho ntari mu byo kunsinziriza kuko nari mfite rya sezerano mbere nari narabanje kurota ndi mu rugo ukuntu imana izajya ituritse ntabwo ngewe neretswe nkira mbaga oya neretswe nkira giturika kandi ko byagenze na marayika yaje mu buryo bwa kiganga aragituritsa ntabwo yakibaze ubwo napfuka mbwira tante musengere ejo bazambaga ariko nubwo ndashaka kubaho nubwo ndi mu bitaro nari naratangiye nyine gusenga abo dusengana bangira inama ngo nemere mbagwe ejo ntazanga kubaga bakagira ngo wenda abarokore nagiyemo ngo nagiye mu basazi ngo wagiye muri bariya basazi bakugira inama yo kwanga kwivuza ubwo niko nyine bambwiraga kumva nabo bari bakwiye gufatanya nanjye kwizera wenda iyo bafatanya nanjye no kwizera tugakomeza tugasenga kuko njye nari nizeye nanga kubagwa wenda imana nyine yari kubikora nk'uko yabikoze ko n'ubundi narabazwe ariko nticyakira cyakize giturutse nk'uko nari nanakabyirizwe kirituritsa rwose ntabwo navuga ngo ntabwo bambaze barambaze kuko nagiye nyine Faisali nk'uko nari bari bangiye inama bo twasenganaga banahuriye mu masengesho batagenda genda imana irabyemeye genda ubagwe imana izagukiza ariko imana ikiriza no kwa muganga urumva ko bangiraga inama nyine ntabwo ari mbi ariko iyo bihanganana nanjye bakizerana nanjye ukuri kose n'ubu ni kubutanga ubonye ko imana yanyijije ariko bihangana nanjye wenda bagakomerana nanjye sinari no kubaka ubwa gatandatu yego ubwo rero naragiye ndapfukama ku gitanda ngira amarira menshi cyane njye nasengaga mu marira sinavugaga n'ibintu byinshi oya nuko tante nambwira ejo nzabagwa gusa ntiba nabishaka ati humura ushyitse umutima hamwe imana izagukiza rega no kwa muganga barakira rega bari bageze ahantu nyine abantu bagira inama kwa muganga ko nari namaze kwiheba ko kwa muganga batazabishobora kandi koko ntabwo babishoboye kandi rya jambo ryajyaga rinzaho ryanjye ko imana ari izankiza nari mbyizeye nuko nabuze abantu twizerana ariko hagati aho narakomeje mbizera nubwo nababaye cyane ariko imana yarangije yego ndapfukama ndasenga maze gusenga yamarira yose arakaba nurira igitanda ubwo narizwaga n'ikizi simfite umurwaza ese nibamara no kumbaga nishaka no kujya kuri tuwarete ninde mfata ku rutugu ibyimbaga byose nabitekerezaga ndakomera ntabwo nzajya nsimbagurika mu buryo nk'uko n'ikindi gihe ukuntu najyaga bambaga ngasimbagurika
ariko nanone ubwo ko ngiye kubaga kandi nari nizeye ko Imana ari izankiza. Imana ntinegushye. Oya, ntabwo navuze ko ari Imana integushye, ahubwo ngewe nagayaga abo dusengana. Kuko nawe wanyoboraga amasengesho. Ntabwo bakambwira bati oya, genda, genda umutware wawe n'abandi batazagira ngo twaragushutse kwanga kwivuza. Ngewe nahoraga mvuga nti njye nizeye Imana, njyewe ndashaka kujya kwa muganga. Ariko bakambwira bati oya, jya kwa muganga. Ariko babonaga nyine ari nko kwiyahura, kwanga kujya kwa muganga, urumva nawe sinabaganye. Nuko yamarira amaze gukama, numva Imana iranyumviye, numva ndiyakiriye kubagwa. Ariko nkajya mvuga nti nubwo bazambaga ndatekereza ko bazajya kugikoraho kigaturika. Iyo ariko ntekereza ndiryamye, ako kanya sinzi aho amahoro yavuye, wa mutima w'agahinda n'iki, numva ndawekereye. Ariko nawekeraga numva, kuko njyewe umuntu yakinguye umuryango numva ukaka. Yego. Ariko uri indi miyerekwa kugiye kubona, nari narasinzira neza pe ibyari yerekwa, mbona umuganga arinjiye n'itaburiya. Amaze kwinjira n'itaburiya afite akantu k'akantu kakandi bashyiramo udutampo two gupfukisha nyine duto dukeya, agafite mu ntoki araza agaterekaho. Ntiyavugishije, ntiyanasuhuje, ndamureba gusa mbona yorosoye ku kirenge. Urumva cyari ikintu kibyimbye gutya, kimeze nk'ikirimo ikirimo gisongoye nyine, gifite umutwe umeze nk'umutwe. Ariko nawe umutwe waba guhishije, kibyimbye kiyaga kibyimbye ku buryo najyaga njya no kwivuza muganga natangira kumbwira umutwe mu nde gituza umugongo, akaba n'ikirenge cyaragaragara ati mada kumbo n'ikirenge cyawe kimeze gutyo. Oya, reka tubanze tuvure ikirenge, indwara zose akaba araziboreye. Ubwo rero yahise afungura cya kirenge, arangije akoraho gutya mu rutoki, cya kirenge kira basting kiraturika, havamo amazi. Ariko yageze agikanda, yafashe ka gatambo akozaho gutya, ahanagura ya amazi, arayahanagura, aramaze kuyahanagura afata akantu kameze nka urabona ya pompo y'abarwayi, abarwayi ba sima ventole, kapompo nkako arapuriza. Numva ibaye nk'ikinyaga, uburibwe bwose burashira. Ndavuga muganga, cya kirenge yaragikijije. We ntiyigeze agira icyo ambwira, ariko byari yerekwa, ntabwo yerekwa. Oya, yerekwa ahita ahindukira arigendera. Agiye kubita umuryango we, yo narangariye ku kirenge cyakize, nibagirwa kubaza uriya muganga izina rye. Arangejeje, Imana imuhe umugisha. Uko nakavuze gutyo ndakanguka njya kureba ku kirenge cyanjye. Niba ntacyo Imana inyeretse ko tugera muri sale dope kizaturika. Ariko twageze muri sale dope mbaza ngo byagendekeye, ni ukuvuga ngo umuganga agisohoka nkibamwerekwa, hinjiye umuganga w'umuanesthesist aza kumbaza, ndahitamo ikinya. Ndamubwira rero, ariko byari biteye nanone niyere n'ayo mayerekwa yose, njyewe ntimuzansinzize, muzantebe cyo mu mugongo, cya kindi cy'igice kimwe cyo hasi. Ariko icyo gica umugongo mbwira ingaruka z'abagabo yanjye, ndashaka ko muzambaga ndeba. Numvaga nshaka ko babikora ndi gusenga, numvaga mfite kwa kwizera ko kizaturika, kandi kizaturika mbireba nk'uko nabibonye mbireba. Ubwo rero bamaze kubyandika byose mu gitondo baranjyana, ariko nihanije umuganga uwo nguwo w'umuanesthesiste, mbwira twumvikane njye ndashaka kuzabagwa na Kayibanda, Dr. Kayibanda niwe wankoreye consultation, ibintu nakorewe i Butare ntabwo ngewe nzongera kubyemera, ntabwo nshaka kuzabagwa n'abastajeri, kuko nigeze kubagwa n'abastajeri ikirenge kirangwa bambaze bwa kabiri. Ndamubwira nti njyewe nimbona
haja abastajeri nzaba ndi kureba nabo nzabatsindira nzabyanga arambwira ati humura ati Dr. Kayibanda wowe ubwe ntuzakwibangira uko byagenze koko nageze muri sale dope njye kubona mbona abaganga ngira ngo n'abastajeri barimo barangikije hajya mbarebesha ijisho mvuga ni nimba narimo simbone Kayibanda ndabyanga njye kubona mbona Kayibanda arinjiye arahumuriza arahumuriza nyamara ikinya hanze gutangira kumbaga njyewe ibyiringiro byanjye byari ko kiri buturike mwumva baravuze ngo kiraturitse mwumva mbese nuko ariko hagati aho hari bamwe banganiriza kuri iki gice cyo haruguru nyine abandi bari hariya bari gukora umurimo naho burya baba baze batureyemo ikinyama ni ukuvuga ngo bakora ubushobozi bagera ku igufwa kuko bari basomye fayili yanjye babona nabazwe inshuro eshanu zose kikagaruka buya dogiteri rero akuriyeho bwabaga koko arakora ubushura ni ukuvuga ngo n'amaraso yanze gukama barundamo amatambo amagozi noneho baramfuka biranga ikintu yakoze yashyizeho sima korutiriye rwose ashyiraho sima nk'umuntu wavunitse sima kugera ahangaha ku mavi aragifunga koko ariko amaraso sinzi bagiye kurangiza kwishyiraho sima amaraso yatoye mama atanya urugendo wagenze rw'uburwayi no kuba imana yaragukijije ni rurerure mu buryo bwumvikana ahubwo naringize ngo tugana ku musozo dushimire n'imana ko yagukijije ikindi tubwire abantu bari kutureba bongere bakomere ngewe iryo jambo nkunda kurivuga kuko akenshi hari igihe umuntu akubwira ngo ukomera ukumva urakomeye rwose bakomere ikindi bizere imana irakiza imana irakiza nifuje ko watubwira nk'amagambo abiri cyangwa se byite strategy nibihe bintu byagufashije gukomera cyangwa se mu ijambo ry'imana cyane cyane ukumva uracyakomeje kwizera nk'amagambo abiri wafashisha abantu bakurikiye give up TV yewe ese ko ntabwo bari bibiyemeze ariko hari ijambo riri muri Matayo mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo ibice 11 umurongo wa 28 kugeza ku murongo wa 30 nisome nta kibazo yego igice 11 umurongo wa 28 kugeza ku murongo wa 30 tubwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo titi y'amagambo iravuga ngo Yesu ahamagara abananiwe n'abaremerewe mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho kandi kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanjye utaremereye haleluya amen iryo jambo rero kuko narindushye mu by'ukuri mu buryo bw'umubiri narindushye ndetse no mu mutima narindushye hari ushobora kuba arushye mu mutima ariko bitagaragara ku mubiri ariko twese turarushye haleluya rero iri jambo ni ryo naba hamo ihumure nanjye ryarampumurije kuko njyewe nararibwiwe mpita mbyizera niba mbwiwe ngo ninze Yesu aranuhura kuki nanjye namubwira amaganya yanjye haleluya kuko Yesu ari umugwaneza nanjye ngomba kumwigiraho kuba umugwaneza haleluya nigeze ndibuka nigeze gusaba Imana ndi mu nzira ndi kujya mu masengesho mbwira Imana ni Mana ko numva mbabaye mu mutima ko numva ibintu byinshi biza bikanyituraho bikambabaza ndasaba umutima nk'aba undi wari muri Kristo Yesu yewe urimo ikintu nisabiye se yakagira ikintu kimbabaza kandi njye ngira kubabarira ntabwo biba byoroshye kuko njyewe nagiraga ibintu bimpomeretsa numva kubabarira kiri kunsabye imbabazi ariko se ni bangahe bagiriye umwana wo gusaba imbabazi ubwo rero ubwo buremere bwose njyewe namuzanye kuri Kristo kandi kuko nifuje kuba umugwaneza n'ubu ngubu ndacya
ndacyarisaba nawe yatumye ngo tumwikoreza amahoro ndacyasaba bwa bwa neza bwari muri Kristo Yesu kugira ngo ukomeze ngirirweho haleluya kandi numvise ko gukorera Yesu ari bwo buruhukiro haleluya amen numvise ko rero ni mukorera kandi amaganya yanjye nka yamwikoreza nanjye zajya nkaba haleluya mu mibabaro yanjye yabiye mu mutima yo mu mwuka yabiye mu mubiri kandi koko nukuri yajyaga nkiza reka mbabwire uko kugwa nababwiye najyaga ngwa yego narababaraga mvuga ndi kubabara ariko hasheraga nk'igihe nkumva sinzi aho uburibwe bugiye ako kanya nkabyuka nk'umuzimu ni umutware yagigeze kumeta ariko si wundi urimo abantu babiri iyo urwaye nta byiringiro byo kubaho tuba tubona ko uzaba urangenda ukabayo ukarema twese ukagira ubwoba iyo wayo hagurutse ariko se hagira gukorerwamo n'amagini iyo wagurutse ufite imbaraga ziruta izo abantu bose narabyukaga nkajya mu gikoni nkajya kumesa ngakompa ibintu byose nkumva ndabikora ariko nagwa bikaba birarangiye hagati aho rero burya njyewe najyaga ngira kwizera umutima wanjye Imana iri kunyereka ukuntu ninyira nzaba meze kandi koko iryo sezerano Imana yararimbwiye yaje kuririmbwira irambwira ngo umwana wanjye nzaguha imbaraga nkizigumye nubwo uri kuvuga ngo uri kwiganyira njyewe ntiganyira gusa Imana ndinze ntangira kumera imvi nkirwaye harya koko gukorera nzagukorera ryari numva narashaje ko numva numva imbaraga ziri kugenda zishira nzakira ryari nzagukorera nshaje ndabwirwa ngo uzankorera ufite imbaraga kwizi nkume kandi nzaguha umubiri nzaguha umubiri nk'uruhinja urimo uruhinja icyo gihe nta kibazo nari mfite cy'uruhu nkajya mvugana ariko noneho umuhanuzi yabanje ko numva nta kibazo mfite cy'uruhu niba ari kubikorayo naho burya ntibizambaho nigeze kugira iyerekwa ndabwirwa ngo wabuze amabanga yacu tugiye kuza kwica tugukuyeho uruhu tuzakwica tugukokoye ngira iyerekwa ndabibona urumva n'abadayimoni barangiraga nzi ko nyuma y'amezi nk'abiri ariko natangiye gutoneka n'ibirebire mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange Kristo Kristo araruhura Kristo ni karuhura iri ni ijambo ntakwibagirwa ni ijambo riri mu Baroma ibice 18 Abaroma ibice 8 umurongo nanone mu wa 28 kugeza ku murongo wa 30 haleluya amen oh haleluya tetemagamira vuga ngo imibereho misha yabari muri Kristo Yesu haleluya niba winjiye muri Kristo Yesu urahinduka icyarimwe gishya mu mubiri ndetse no mu mwuka kandi niba mu mubiri wumva ikiremereho kibabaye humura uzahindurirwa amateka nanjye narahindurirwa mwene data haravuga ngo imibereho misha yabari muri Kristo Yesu umva kandi ukuntu iryo jambo rije kuguhumuriza nanjye ryarampumurije 28 ngo kandi tuzi yuko kuba kunda Imana byose bifatiriza hamwe kubazanira ibyiza ari bo bahamagawe nk'uko yabigambiriye 29 kuko abo yamenye kera yabatoranirije kera gushushanywa nk'ishusho y'umwana wayo kugira ngo ari imfura muri bene se benshi abo yatoranyije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije nabo yatsindishirije abahaye ubwiza komera mu mutima komera uruhanga rwawe rwe kugaragaza amaganya haleluya iyo uhagire wiyumanganye uzenguruke bucece wihanganire icyo kikugerageje wihanganire iryo shuri kuko umwami Imana azagutabara haleluya amaganya yawe yikoreze Kristo urebe ku musaraba uko amanitse amaboko uvuge ngo warapfiriye nanjye haleluya uwiteka azikorera amaganya yawe kandi azakuvura amina Imana ishimwe
bw'imirimo itangaje yakoze ku buzima bwawe. Reka dufashishe abadukurikiye isengesho dusoza ririmo ihumure, tubabwire ko Yesu akiri umwami ashoboye gukiza. Reka rero hamagara haruwa kumva, hamagara Yesu agutegeye amatwi, hamagara. Data ndamushimiye, ndaguhimbaje kubw'aka kanya keza wongeye kunyemerera mwami kwatura isengesho. Mwami nsabira abawe, nibuka warambwiye ngo njye nsabira abawe be kurimbuka. Nibuka warambwiye mwami wanjye ngo njye nsabira abawe ibikomeye bigaragara ko bidashobokera umwana w'umuntu. Nyaguhora ku ngoma Imana, nsabiye bene data bumvishe uwo buhamya, nsabiye abarushye n'abaremerewe, nsabiye abarwayi, nsabiye abashomeri, nsabiye abamaze igihe bategereje urubyaro, nsabiye ndetse n'abanyabyaha mwami Mana yacu bazimiriye mu mwijima. Kandi mwami hari benshi babirimo rwose batanabishaka, ariko kubera amateka bazimiriye mu buraya, bazimiriye mu businzi, bazimiriye mu busambanyi, bazimiriye mu bujura. Kubera amateka hari abana bo ku mihanda mwami Mana yacu, abo bose nabo bararushye bararemerewe. Data nyaguhora ku ngoma, we unyemerere mwami ijambo ryawe ribagereho. Ijambo ryawe rivuga ngo ntabanze ndagutabara nkwereka ibikomeye biruhije utamenya. Niribagireho kandi mwami Mana yacu, baryandike ku nkingi z'imitima yabo. Ijambo ryawe rivuga ngo kuko umwami Mana azantabara, nicyo gituma ntamwara. Nyaguhora ku ngoma Imana, unyemerere imitima yabo uyifungure mwami, babashe kuyikwerekezaho kugira ngo ujye ubabwira amagambo yawe yihumure. Ijambo ryawe ry'ihumure ni ryo rizabakura muri biriya bibazo. Unyemerere Data bakugarukire kubwira ihumure, bakugarukire kubw'ubu buhamya. Kandi igihe cyose mwami tuzajya tubana, nyaguhora ku ngoma Imana, unyemerere Data buja mwiza, Mwuka wawe wera abe ari we wo kubakoreramo, ntabe ari igihe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Nsabe umugisha buri wese mwami Mana yacu ugiye gukurikira buno buhamya, wumva kino kiganiro kigira aho kimukura naho kimugeza mu kwizera. Kandi nsabe umugisha TV, Give Hope TV, ndetse n'umuyobozi wayo Mimi wahamagaye. Ndamusabira umugisha kandi musabira imbaraga n'amavuta, ndetse mwami Mana yacu umushyigikire muri byose, kuko uyu murimo yahamagariwe gukora n'umurimo utoroshye. Mwami Mana yacu unyemerere umumbere umugisha w'iburyo n'ibumoso, kandi ibyo akeneye urabizi. Ndagusabye mwami umwagurira imbago. Urakoze Data buja kumvise gusenga kwanjye, nsize nizeye mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu n'Umukiza. Amen.